ndetse n'agataro kimironko nahacururiza gataro nzengurutsa panda garunze kuyisimba kigenda ikindi bigore narabyokeje nzi kigoro uko bagituritsa umukira guhagaze hejuru ukakimara ikibisi kandi akihangana kuko nabari bugaruke kukwishyuza nzi no kuba wafata umukiriya utandukanye n'undi ukamuha ikigori igihe kuko ubizi ko ari uwo muri karitsiye wawe hafi azaguteza ingabo imana izabona umugisha ibyo byose imana ijya ibihindura kandi imana ijya ibihindura ariko ubu ngubu aho ngeze imana mbaye nyishimiye amen imana ishimiye nonaha ndahabura ngo nonaha imana irahagaze reka nkubwire byashoka ko kubyakira uva butari ariko Imana ihaguruke mu kibazo cyawe Imana ihaguruke mu rubanza wari ufite Imana ihaguruke mu bukene wari ufite Imana ihaguruke mu nzara wari umaranye iminsi Imana ihaguruke mu muryango barakwanze baragutereranye Imana uyu munsi irihagurukiye mbabarira wegera Imana Imana ihaguruke kubw'umubabaro wari ufite amen Imana ishimwe ishimwe kugira ngo amina amen Imana nimara guhaguruka mu byawe yakaritse wagendaga mu wihisha umuntu wari ufite ideni amen ikaramuka ihagurutse nujya kumwishyushyaho n'indi shyaka baba uzamwicaza umugurire fata amen twongeye kubaramutsa mu izina rya Yesu Kristo ni kwa kundi nyine mu bizi tugera dutya kuri channel Mama Past TV official twiyemeje kujya tubazanira abakozi b'Imana batandukanye bafite ubuhamya bufite ibihamya bavuga butumwa abahanzi n'abahanzikazi abapostu abapishopu abapasiteri ndetse n'abandi bantu bafite icyo bakungura abandi muri uyu murimo w'Imana ndetse no muri uru rugendo rw'inzira ijya mu ijuru ya turabasuhuje aho muherereye hose iburasirazuba iburengerazuba amajyepfo amajyaruguru abari mu mujyi wa Kigali ubwo navugaga mu Rwanda abari muri Afurika mu bihugu bitandukanye ndetse n'abari ku mugabane w'i Burayi mwese nimuhabwe umugisha aho muherereye mvuge muti ni Imana ibahire mu byo mugerageza gukora byose mu byo muramburiraho ibiganza byose mukora Imana yagura imbago zanyu kandi irindi intambwe z'ibirenge byanyu nimutagusari muzasarura ni kwa kundi rero mubimenyereye mumaze kubimenyera turi kumwe n'umukozi w'Imana ngira ngo twakire muri aka kanya aratangira abibwira Imana ishimwe mbanje kubasuhuza urakoze cyane urongera ijwi kugira ngo abadukurikiranye bakumve mbanje kubasuhuza mu izina rya Yesu yego muhereyeho urakoze cyane ndasuhuza abanyarwanda bose abadukurikiye yego abazakurikiye cyane bose ndabashuhuje mu izina rya Yesu amazina ni Nyiraneza Esther Nyiraneza Esther iyo umuntu avuze Nyiraneza Esther ubundi ni muntu ki ndi umukozi w'Imana nkorera umurimo w'Imana muri Ebenezeri ndi umuvugabutumwa ndi umuhanuzi ndi umuhanzikazi Kristo yarabimbashije ibyo byose Ebenezeri ni itorero ni minisitiri Imana iguhereza umugisha urakoze cyane turakwakiriye muri aka kanya mu buhamya butandukanye ugenda ugeza ku bantu ndetse mu ndirimbo mu ijambo muri aka kanya turaza gukoresha ijambo ry'Imana ndetse uri n'umuhanuzi uri n'umuhanuzi mperutse kugukurikirana ahantu hamwe kuri channel mu minsi itambutse kuri social media nkunda kugukurikirana zitandukanye uri muhanura ubu hari ubutumwa bushyashya ufite Imana yaguhaye muri iyi minsi biragoye kutubwira umuntu ngo ndagufite kuko ashobora kuvuga ngo ese uhora uhanura ariko biranoroshye kubwira ko umukiranutsi w'Imana aho uragendana amabanga y'Imana yego y'Imana niyo Imana yaguhaye biba ngombwa kunageza no kubanza urakoze cyane kuko negeze numva kandi ngo hari ibyahishwa abanyabwenge bisobanurirwa abaswa kugira ngo abiratane ubwenge bwabo Imana ishimwe kugira ngo abirate ubwenge bwabo babashe kumenya ko ari ubundi bwenge mu magambo make ukunda kugendana amabanga y'Imana igihe cyose ya ukunda Imana ni umenywa nayo Imana iguha umugisha ko yaguhisemo kukubitsa amabanga ya buri munsi turatangira rero nimba hari ijambo ndabona ufite Bibiliya waje witwaje Bibiliya kuri channel Mama Past TV official nimba hari ijambo wazanye urabanza uridusangize hanyuma tugaruke tuganira byimbitse
murakoze cyane ariko naravuga ijambo ry'Imana urabizi wenda ku bantu bajye bakunda kumurikirana wenda nabwo ndaba umuhanzi cyane nkunda kuririmba yego ari indirimbo nkunda kuririmba iteka ryose sinzi impamvu ndayikunda yo mu gitabo sino muzanje yego ko nakabaye nkunda izanje ariko nandi indirimbo zanje indirimbo ubundi n'izi Imana duhaye natoshe kuririmba Imana ishimwe ako indirimbo mpamvu nyikunda hari ibyo naciyemo kandi nawe nshobora kuyikurema nkasanga nawe wayiciyemo ni iyihe Himni bawaro yande yose ni kwaizi Ahinduri yo miri bawaro ngwane seze Imana ishimwe kuko yumva amasengesho Imana ishimwe cyane Kumana mu ijuru mfite umugabane Imana ishimwe cyane ni umfasha mu bintu byose bikomeye Imana ishimwe cyane nubwo nageza Imana ni igufasha mu bintu byose bikomeye Amen nawe Imana igufashe mu bigukomere n'abadukurikiye Imana ibafashe mu bigukomere kuri Mama Pass TV official Imana igufashe mu bigukomereye aho uherereye hose aho uri hose ibyo urimo byose Imana igufashe mu bigukomereye Imana ibafashe mu bigukomereye urakoze cyane umugabane ufite hari aha dusangiza iri jambo rero hanyuma tuze noneho twimbika Nyiraneza Esther amen reka dusome mu izina rya Yesu zaburi mbabarira guri waba wicaye waba uhagaze waba ugenda mu muhanda aho uri butahire hose wakurikirana icano iri jambo rigufashe mu izina rya Yesu ni zaburi dusome mu izina rya Yesu ibicena 12 umurongo wawo ni wa gatandatu ijambo ry'Imana rivuga ngo ukuboko ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro kubwo gusuhuza umutima k'umukene none aha ndahaguruka haleluya niko Uwiteka avuga ntago ari Nyiraneza ubivuze nta nubwo Esther uvuze ngo arahaguruka ahubwo Uwiteka aravuga ngo kubwo kurata haleluya haleluya kubwo kunyagwa k'umukene Imana ishimwe haleluya kubw'ibyo wanyazwe ngo none aha ndahaguruka ntago ari Esther ntago ari Nyiraneza ahubwo yo yirivugiye ngo ndahaguruka haleluya ngo ni ku Uwiteka ngavuga ngo ndashyira mu mahoro uwo bacurira ingoni mwakiranize ijambo ry'Imana dushimiye Imana haleluya amen Imana ishimwe ishimwe cyane uzi ijambo rimfashijemo hano ngo none aha ngo ndahaguruka hari ibintu Imana igiye kuhagurukira amen nubwo narisobanuraho ngo mvuge byinshi cyane ariko ijambo ry'Imana riratubwiye ngo haleluya ngo ubu none turi kuvugana uyu munsi ndahamya neza ko umunsi ari kuwa mbere ku itariki 9 z'ukwa munani 2020 Imana ishimwe iravuze ngo none ahirihagurukira kubwo imibabaro yose waciyemo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro kubwo gusuhuza umutima wa munyamubabaro k'umukene none irihagurukiye mu bukene bwa barishimwe cyane haleluya kubwo kunyarwa k'umukene ihaguruke mu byawe barishimwe bivuze ngo yahaguruka ku mpfubyi uretse n'ipfubyi nta urabizi yahaguruka ku mupfakazi yahaguruka ku muntu ubonora ugiye kuburara wabuze hepfo na ruguru yahaguruka ku mushonje yahaguruka ku muntu uri murareba akareba imiryango akabona nakindi mu mari none ahigahaguruka yahaguruka kuwambaye ubusa haleluya yahaguruka kurengana tayasire mama dalaka tuta Imana yahaguruka kandi ihaguruke mu byango ko yahagurutse mu byanje yego hari ibyawe yahagurutsemo ufite ubihamye ubuhamya ufite ibihamya ubundi sinzi umuntu waririmbyaga kuri singo ngakagasurureba nukubera Imana akagasurureba nuko yahagurutse hari amakuru mfite yuko ngo wigeze ubaho ucuruza imbabura y'ibigori ku muhanda ngo n'agataro nibyo
ibyo rero tugiye kubivuga ndabona umwanya dufite reka nzaze gutanga ubwo buhamya uretse n'agataro kimironko nahacururiza agataro nzengurutsa panda garunze kuyisimbuka igenda ikindi bigore narabyokeje nzikigoro uko bagituritsa umukira guhagaze hejuru ukakimara ikibisi kandi akihangana kuko nabari bugaruke kukwishyuza nzi no kuba wafata umukiriya utandukanye n'undi ukamuha ikigori igihe kuko ubizi ko ari uwo muri karitsiye wawe hafi azaguteza ingabo imana igabane umugisha ibyo byose imana igira ihindura kandi imana igira ihindura ariko ubu ngubu aho ngeze imana mbaye nyishimiye amen imana ishimiye nonaha ndahabura nonaha imana irahagaze reka nkubwire byashoka ko kubyakira uva butari ariko imana ihaguruke mu kibazo cyawe imana ihaguruke mu rubanza wari ufite imana ihaguruke mu bukene wari ufite imana ihaguruke mu nzara wari umaranye iminsi imana ihaguruke mu muryango barakwanze baragutereranye imana uyu munsi irihagurukiye mbabarira wegera imana imana ihaguruke ku bw'umubabaro wari ufite amen imana ishimwe ishimwe kugira ngo amina amen imana nimara guhaguruka mu byawe yakaritse wagendagamo wihisha umuntu wari ufite ideni ikaramuka ihagurutse nujya kumwishyura cyangwa n'indi shyakababa uzamwicaza umugurire fanta amen umugisha esteri iri jambo atugejejeho kandi tuzakomezanya kuko twiteguye yuko ni umwe mu bantu kandi nimba mubishyigikiye muzanabitugezeho mu bitekerezo ni umwe mu bantu twifuza ko yajya aba hano akatugezaho ijambo ry'imana ubuhamya ndetse n'amabanga agendana y'imana hanyuma muri iyi minsi hari amagambo atanu y'ubwenge umaze iminsi uri kubwira abantu tubwiremo nk'abiri hanyuma dusoze hari mu ijoro ryo kuwa gatatu washize ngo hari ku itariki wenda sinzire muri iki cyumweru iki ngiki ndimo ndavugamo imana yego nari ndyamye ari nijoro nubwo imana yambwiye ngo byuka wandike ni amagambo atanu akomeye ariko ndashaka kubwira amagambo abantu abiri byibura nsoze wenda nzagaruka vuba cyane ijambo rya mbere imana irihagije muri wowe wikumva ko umugabo wahagije uyu munsi wikumva ko musaza wawe ako wahagije kuko asaza nk'umwambaro n'umwana w'umukandi akazi gahagije n'agakazi gahagije inzu zihagije imana irihagije muri imodoka zihagije imana irihagije umva ko imana yihagije muri wowe ijambo rya kabiri reka mbwire umuntu uri kumva ndahera ku mugabo wawe kuri mama wawe kuri papa wawe kuri nyogosenge wawe icyo ari cyo cyose kubaho kwawe byaramutunguye yego kimwe nk'uko nawe kubaho kwe byagutunguye yego bityo rero nagutunguza ikibi ntuzikange kuko nkutunguje ikibi cyangwa kuko unguje ikibi kuko n'ubundi ujya kuvuka byaranunguye ntabwo nari kuzabaho amen amina imana ishimwe ntuzumve ko bivuze ngo ntihazagire utungurwa n'uko undamutunguje ikibi kuko n'ubundi ujya kubaho byaranunguye nanjye njya kubaho byaragutunguye amen n'ayo magambo abiri mwansabye abiri kereka dukomeje gutangaza nzavuga shyiraho n'irya gatatu irya gatatu imana ishimwe aleluya aleluya ijambo rya gatatu amina ijambo rya gatatu riravuga ngo ntabwo turi muri piriyave ahubwo turi muri poromosiyo y'imana kuko piriyave barayiguha ugashakisha inzu ako kanya ukagenda ukimuka ariko piriyave y'imana iguhaye ni hahandi nyine kwa kundi piriyave y'imana nawe urayumva ntabwo wabona naho ukwiba n'igihugu ntiwakibona bivuze ngo piriyave twa turimo n'iz'abantu ariko ku mana turi muri poromosiyo y'imana ntiwigumva ko kuko wabuze ayo kwishyura inzu ngo umve ngo uri muri piriyave uracyari muri poromosiyo y'imana ejo uzabona iyawe amen imana iguhereza umugisha hanyuma mama pass tv official ugikurikirana natangiye kuri kunyana vuba kuko arimbwiye vuba ariko ubu nashatse kuba umuterankunga imana iguha umugisha niyo ndirimbo ya mama pass ukunda urabizi ko bwa mbere negeze guhamagara nawe uri kumushyira ikiganiro negeze guhamagara kuvuga ngo hari umubyeyi nkunda ndashaka kuzajya mushyigikira uko nshoboye yego iratabara ntabwo ari igipindi iratabara wowe pfuka musenge iratabara iryo jambo ryonyine amen nyimara kumva ngo iratabara icyo gihe nari ndi mu nzu 2025 nsenga mvuga ngo ndashaka kuba mu nzu y'amakaro ubunyirimo imana iguha umugisha cyane hanyuma ufite ubuhamya bufite ibihamya uzageza no ku bantu binyuze kuri iyi cano kandi ndabizi uzabidukundira ubwire abantu ukuntu imana ikura umuntu aho hose haciriritse kandi ikamuzamura ariko ibanga ni ukubana nayo no gukomeza kuyizera ni iki wabwira umukunzi wa mama pasi udukurikiranye muri aka kanya icya mbere ndamubwira kujya akurikirana ivugabutumwa rigiye kujya ricaho yego
kandi akabasha kumushyigikira yego ndahamya neza kuko azajya amushyigikira ntabwo ari azabashyigikiye azaba ari gushotora imana kugira ngo imana ize mu byimba amen azaba ashotora imana bivuze ngo gushyigikira mama pasi no gushotora imana